tujye mu Rwanda. Umuryango wahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana urahakana ibiheruka gutangazwa n'umuyobozi w'inzu ndangamurage mu Rwanda ko inzu ya Habyarimana yaremye igihangano cyerekana uburyo yakoresheje mu kubiba urwango rwakorewe Abatutsi, ndetse akanagikoresha nk'imfashanyigisho yo gutegura genocide mu gihumbi kimwe 1994. Mu nkuru yasohotse mu kinyamakuru igihe.com ku itariki ya 15 z'uku kwezi kwa kane, Bwana Robert Masozera uyobora inzu ndangamurage asobanura icyo gihangano kibaje mu giti kiriho abagabo babiri, umwe yicaye undi ahagaze amunywera ku mutwe, ko cyifashishwaga n'umuryango wa Habyarimana mu gusobanurira abashyitsi babo ko Abatutsi bakandamije Abahutu kuva kera. Ariko Jean-Luc Habyarimana, umwe mu bana ba Habyarimana, avuga ko ngo ibyo ari ibinyoma. Navuganye nawe atangira abihakana. Ni ibinyoma bibi cyane. Ikibazo nge nabaza nti none se twebwe ko twabaga dufite inshuti z'Abatutsi n'iz'Abahutu, Abatutsi se bazaga mu rugo? Ubwo ni ukuvuga ko icyo gihangano umuntu yageraga aho ngaho akagihisha, cyangwa se ntacyo umuntu aragiye akireka, ntabwo umuntu yavuga ngo icyo gihangano ni umuntu Habyarimana wakibaje, cyangwa se ngo ni umugore we. Ibihangano byo mu Rwanda ndumva abantu benshi rwose babizi, ibihangano byerekana umuco. Icyo gihangano ukuntu nakibonye ku ifoto, nabonye ari ibihangano byerekana ukuntu abantu bashoboraga gusogongeza abandi, ariko atari ukuvuga ngo ni uko ngo berekana ngo ngo Abatutsi bari bakandamije Abahutu. Ibyo rwose ndumva ari ibintu byinjira muri kampanye yo gushaka gushyira izina ry'umuntu kuryanduza, gushyira ibinyoma ku muntu cyangwa se ku muryango, wenda bagamije ibindi bintu. Niba nkumva neza, ntabwo uhakana ko icyo gihangano kitari gihari? Nkurikije ukuntu ibintu twari dufite mu rugo, mvuge ngo iki gihangano cyari gihari cyangwa iki ngiki ntabwo cyari gihari. Bavuga ko cyari kiri mu nzu y'uruganiriro. Ibyo ari byose, nimba cyari kiri mu nzu y'uruganiriro koko, ukaba warabonye n'ifoto yacyo, ntabwo wakibonye ngo uhite wibuka kigukubite mu mutwe? Hari ibintu twari dufite mu rugo nibuka neza, ariko icyo gihangano ntabwo navuga ngo ndakibuka. Ikindi kintu nakongeraho, ubu icyo gihangano uyu munsi bakibonye kandi hashize imyaka 25. Icyo gihangano uko bagisobanuye, bavuga ko abasirikare b'Inkotanyi aribo bakibonye bwa mbere, bagifata umurwa mukuru wa Kigali, bakigera mu nzu yanyu. Bamaze gufata umurwa mukuru wa Kigali, nabwo bafashe nyine n'iyo nzu yacu i Kanombe, ko nyuma yaho Perezida Bizimungu yayibayemo. Kuva icyo gihe kugera kuri uyu munsi babivuze, hashize imyaka 25, icyo gihangano cyabaga hehe? Bavuga ko hari umuntu wari ugifite ari we wagitanze, Bwana Masozera yakimusabye akakimuha. Ubwo rero umuntu nyine wakangutse hashize imyaka 25, ubwo nawe bavuga ari we. Kandi rero no kugira ngo bavuge bati uwo muntu wari ugifite wenda niwe waganiraga na Perezida Habyarimana n'umugore we buri gihe bakiraga abashyitsi, nabyo murumva ko hari ikintu cy'ikibazo rwose. Mu kindi kiganiro gitandukanye cyatanzwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, avuga ko banasanze kandi mu nzu yanyu igitabo cyitwa Mein Kampf cyanditswe na Adolf Hitler. Akavuga ko muri icyo gitabo uko cyari kimeze cyavugaga ko Hitler yakoresheje ategura genocide yakorewe Abayahudi, ahantu ngo hari handitse Abayahudi cyangwa Jews, ngo Habyarimana yahasimbuje izina ry'Ikinyarwanda aho kwandika Abayahudi akabyita Abatutsi. Ibyo bikerekana ukuntu genocide yari yarakomeje gutegurwa n'uwari umubyeyi wawe Juvenal Habyarimana. Nge numva bimbabaje iyo numva ko abantu bumva ngo ni abayobozi bakoresha ikinyoma. Ubwo se Habyarimana kuvuga ngo gutegura genocide ni ugufata igitabo akandikamo Abatutsi ahantu handitse Abayahudi? Murumva koko umuntu ushyira mu gaciro yavuga ko ari gutyo umuntu ashobora gutegura genocide? Iriya nzu y'i Kanombe nayikuriyemo, nayivukiyemo, twahavuye mu Rwanda ariyo tubamo. Icyo gitabo nta na rimwe nigeze nkibona rwose. Ubwo se umukono wa Habyarimana wanditse ahantu hose ngo Abatutsi, nk'uko nyine bari kubireshya, umukono wa Habyarimana bawerekanye hehe? Kugira ngo tumenye ko atari bo bagize ibintu byo guhimba, ni gute bahamya koko ko ari igitabo Habyarimana yari afite? Jean-Luc Habyarimana, umuhungu wahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana, twagerageje gushaka umuyobozi w'inzu ndangamurage z'u Rwanda Robert Masozera, ariko ntabwo byadukunde, turacyagerageza, nitumubona tuzabagezaho ikiganiro cye.